cyane n'amakuru y'ibyanjye mu gihugu cyane n'iyo yose kuko radiyo numva amakuru kuri radiyo rwanda n'ikiganiro cya radiyo rwanda kuri radiyo rwanda kuri radiyo rwanda rwanda inama nkuru ya leta mu gihugu cya repubulika ihagarara na demokarasi ya kongo yakomeje ku gihugu cyabo kigakora gutera kugeza imbere ariko kwizera iterambere rirambye mu gihe cyose muri perezida wa paul n'amahoro aharangwa mu gihugu cya kigali abarengera ya mirongo itatu n'abagore mu mvururu za bisi kuko ku wa gatandatu cy'umweru gishinzwe hagati y'abantu n'abandi mu bwoko bw'aba ayinafuriti bo mu rwanda bo muri kasikuru yo mbere kuba abihaye imana babiri barimo umupadiri mu gihugu cy'ubufaransa barafunze bafite icyaha ubuzima bw'ubundi mu kaga n'icyambu bakoze ubwo basomaganisha no mu gitaramo cya pasika ariko bagenda bagenda kwiyuha gutsinda kovide cumi n'icyenda n'ingingo y'umukino wa perezida wa mbere n'umwe n'abandi benshi utabwiye tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi efuperi yandika rwanda usize umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri mirongo itanu mirongo irindwi na kane urubyiruko rwabarwaga muri mirongo ine biturutse ibikorwa byabo mu rwanda bakora binyuze mu kigo cy'abatari gishinzwe ubutwererane mpuzamahanga bita kuri wa kane ubwo bamwe muri bo basumukuraga ibikorwa byabo bahereye ku gusura urwibutso rwa kigali rwo ku gisozi babwirwa amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ubu ni ubwa mbere kuri urwibutso rwa jenoside naho usanga igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kabiri urumva ko byari mu gihe cy'iyo jenoside ni amateka akomeye nabonye rero nifuza ko bitakwibagirana nizeye ko ngiye gukomeza ibyo nakoraga nkakorana neza n'abanyarwanda twakoranaga ntaragenda amazi afite kandi ndabizi neza ko kizahuza imbaraga nk'ibisanzwe amateka y'ubuyapani mu rwanda masahiro imari avuga ko umubano w'u rwanda n'ubuyapani umaze igihe kinini kandi ko igihugu cye kirimo kongera ibyo gifatanyemo n'u rwanda nka kimwe mu bihugu bimaze gutera imbere ubuyapani bufatanye n'u rwanda mu gutera inkunga ibikorwa bitandukanye bigamije iterambere kuko dushima ibirimo gukorwa na leta y'u rwanda mu iterambere niyo mpamvu turimo kongera igihe dutera inkunga mu nzego zitandukanye na minisitiri umunyamabanga wa leta muri minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa sekansi cy'umunasi wakiriye itsinda ry'urubyiruko avuga ko kuba rusubukuye ibikorwa ari kimwe mu bigaragaza ko amahanga akeneye ibyakozwe n'u rwanda mu gukumira icyorezo cya covid cumi n'icyenda twari kumwe n'umunyamahanga w'ikigo cy'agatwari ibyo ni uko babarutsemo ukuboko bishimye ko twafatwa mu cyicyorezo bagiye babikeneye kugira ngo twakwishyuze neza mwakire mwakire hamenyeke neza twadufashe neza ku buryo bw'indwara amahoro bakiriye mu kigo cy'igihugu cyacu bagakorera ariko si yo bameze neza ko nta mpamvu bafite bityo bikaba bikenewe ko bakora ubuyobozi bw'ikigo cy'ubuyapani gishinzwe ubutwererane mpuzamahanga bwita bavuga ko mu kwezi gutaha hazaza abandi bakorerabushake kandi ko bazajya biyongera buri kwezi uyu mwaka bakazarangira haje abarenga mirongo itatu abakorerabushake bagaragara muri gahunda z'uburezi ubuhinzi n'ibikorwa remezo bityo berekana neza i kigali minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu gatabazi ka marisiya mbere n'akazi bayobozi bo mu nzego z'ibanze gushyira imbaraga mu kunoza serivisi zabo abaturage kandi bakabarinda gukomeza gusigasira ibyo kugira ngo byerekane abaguzi n'ibindi n'abagore n'umuyobozi
bitandukanye birimo n'ingamba zo gufata umuyobozi mu migendekere migeze y'itumanaho mu Rwanda cyane cyane gukurikirana neza gahunda zo kwibuka kuko hatanzwe umurongo wo kwibuka byabaho aho gushyingura imibiri y'abantu jenoside yakorewe abatutsi yashoboye kuboneka hirya no hino mu turere bakwiriye kubikurikirana neza kugira ngo bikorwe neza ariko bazirikana bitabangamira gahunda zo kwirinda no kurwanya icyorezo cya covid 19 ndetse senyenge yatumenyesheje yuko hazabaho n'uko abantu bashobora kujya gushyingaho bicwe cyangwa se bashyinguwe ariko ibyo byose bakaba bagomba gukora uko ushoboye bakumvikana na bamwe yandi nzego z'ibanze ndetse abaturage bigakorwa neza bitishe izi gahunda zo guhana n'icyorezo cya covid 19 kuko bigomba kujyanirana hanyuma ariko bakanakurikirana neza kugira ngo abayobozi b'uturere n'inzego z'ibanze bagaragaze ku buryo bushoboka ibintu bijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside bigenda bigaragara mu gihe cy'icyunamo bakora ubukangurambaga bakora ibiganiro ku maradiyo bibutsa abaturage icyo twanditsemo nk'abanyarwanda ku bana dushyira imbaraga mu gufatanya kugira ngo tuzamure igihugu cyacu ndetse amateka twaciyemo adufashe gutsinda n'ibiri imbere kugira ngo abantu barusheho gutera imbere icya kabiri twaganiyeho ni ukwibutsa abayobozi b'uturere bashinzwe n'umujyi wa kigali ibijyanye no kurwanya covid 19 biragenda bigaragara ko hirya no hino hari abashobora kurambirwa bagashobora gutakaza umurongo twari turiho abantu bashyiraho imbaraga bibutswe udupfukamunwa bamwe babateretse cyangwa tubona hirya no hino muri sitade dusura abaturage bashobora kujya mu byo bintu babishyiramo imbaraga kubera ko ari abayobozi bamwe bashaka bakijya muri izo nshingano twabibukije ubutumwa dufite nk'abayobozi b'inzego z'ibanze bukomeye cyane twibutsa yuko nyakubahwa perezida wa repubulika yajyanye amasezerano n'abaturage afite ibyo agomba kubagezaho by'iterambere ibyo bakora byose nta gavana niyo mujyi wa kigali rwandeya bakwiye gukora uko bashoboye kugira ngo abaturage bajye muri rya terambere rya bikorwa byateganyijwe muri gahunda ya guverinoma y'imyaka irindwi iri mu bikorwa kandi bajye bibutsa abaturage ko bagenda babigeraho babyishimira babyishimire noneho bari kubagira n'ingamba zo kugira ngo bihutishe imiti isigaye byose ibindi rero bijyanye n'imikorere n'imikorere y'inzego abayobozi b'intara n'umuyobozi w'umujyi wa kigali bumvikanye yuko agomba gushyira imbaraga muri serivisi zihabwa abaturage serivisi nziza itangiwe igihe umuturage nawe akareka gucuragizwa kandi abo bantu bazibaha barabihemberwa ndetse n'abatabihemberwa baba barabihisemo nk'abakuru b'igihugu cyangwa abakuru b'amasibo ariko umuturage serivisi akeneye afite kubayibona kandi akayibona neza tukavanaho ikintu rimwe na rimwe cyagiye kigaragara mu nzego z'ibanze bigira abaturage cyangwa umuturage cyacu cya ngombwa agategereza zaje ejo bundi bakajya kwa muganga bakareba uko abaturage bahabwa serivisi zo kuvurwa bakajya ku biro by'amenyerere bakareba uko bahabwa serivisi uburyo bw'ubutaka abikorera bakeneye serivisi kugira ngo bakore ishoramari bakore bateze imbere igihugu cyacu bongere babyibutse serivisi nziza nizo zituma abaturage bashobora gukora inshingano zabo za buri munsi hanyuma ikindi twaganiriyeho ibijyanye no gutuma ibibazo by'abaturage ntabwo ushobora kuba umuyobozi ngo usinzire mu gihe abaturage ibibazo bafite batabikemuriye hari ibibazo by'ibirahuri bihari bumvikanye ko ba gavana na meya w'umujyi wa kigali bumvikanye na ba meya ibibazo by'ibirahuri bitakemutse bakabifatira umwanya bakabikemura byatwara ukwezi byatwara amezi abiri babikemure abaturage niba batanyurwa bababwire aho bajya ku rundi rwego ariko bikemure birangire noneho dutangire ari n'ibishyashya abayobozi bashinzwe ari minisiteri ndetse n'izo ntara nabo nyakubahwa perezida wa repubulika yabashinzwe kumva rero icyo mu bibazo by'abaturage ni ikintu gikomeye akarengane kagacika ariko cyane cyane icyo mu bibazo byabo no kubumva no kubatega amatwi ubukangurambaga dushaka gukora rero muri kino gihe tugenda tuganamo ni ubukangurambaga bwo kwibutsa abaturage ko nubwo basaba leta serivisi nubwo basaba leta ibyo bifuza byabateza imbere ariko n'abaturage bafite inshingano turashaka ko ubukangurambaga bw'iki gihe tugomba kwibutsa abaturage inshingano zabo uhawe inka ugomba kuyorora ukazamura umukamo ugakama amata uha abana bawe urabyara ugomba kuzirikana ubushobozi ufite urahinga ugomba kuzirikana ibyo ugomba gushyiramo abaturage bibutswe inshingano zabo uracuruza ufite inshingano zo gusora kandi na leta nawe yasaba ibikorwa remezo ibijyanye n'ibikorwa remezo byinshi ni ukwakoze ibikorwa bigenewe abaturage bakabibutsa ko bikorwa ibitabwa ko ngo nabyo bakajya babibutsa ko bifite gahunda bijyanye n'ubushobozi igihugu kigenda kigeze muri rusange bari kugira ngo abayobozi b'intara
dutangane umuvuduko ushoboka wo kubana n'abaturage no kubumva no kubegera ariko no kubinjiza nabo n'urwo rugamba n'ingiramatwara bakumva ko nabo ishimwe y'abaturage nabo bayifite mu biyakorerwa kugira ngo bibe ibyabo babigire ibyabo kandi babigize mu ntora muri izo ngingo zose mwaganiriyeho abaguverineri ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa kigali harimo kandi bagaragaje ko bishobora gutuma ibyo bidakorwa kandi ngo byemewe ko bikwiye icyo bagaragaje n'imbogamizi ni ikibazo cy'abakozi abakozi batarashyirwaho ku rwego rw'utugari kugira ngo babe buzuye ibisabwa abakozi batatu nk'uko byemejwe na leta ibyo twababwiye ko biri mu murongo birimo gutegurwaho neza uburyo bigomba kwihutishwa ko iyo udafite abakozi bahagije ku rwego rwo gutanga serivisi ku baturage ntabwo bigorana kandi noneho no kwibutsa abari muri uyu munsi bakora ko bakiri mu kazi bagomba kumva ko bagomba gukora kugeza uzajya amahirwe akomeza ariko n'utazahagira nawe akumva ko yakoreye igihugu akumva ko agomba gukora kugeza igihe azaba atakirimo inshingano no kwibutsa abayobozi batowe ari ab'uturere komite nyobozi ari n'abakuru b'imidugudu na za komite zabo ko bongerewe igihe cyo gukora kubera ko manda yari igiye kurangira kubera ko bireba ibyashoboka ariko bakumva ko bagomba gukora neza bumva igihe cyabo bakajya bakagikoresha neza cya kabiri bagaragazaga ibijyanye n'abakozi batariho na mugutumye uturere tumwe na tumwe aho tujya mbere twarabihuje tubazanishije abayobozi bakuru kugira ngo batange umurongo ibyo bizamini bishobora kuba byakorwa abagomba kujya mu myanya bayijyemo hanyuma ikintu cyagaragajwe ni ikijyanye rimwe na rimwe n'ubushobozi ingengo y'imari ariko igihugu cyacu ntabwo kibura ubushobozi bwo gufasha abakozi kugira ngo bakore ibyo bagomba gukorera abaturage ahubwo icyo twahibukije ni uko rimwe no gushaka ubwo bushobozi n'ingengo y'imari ariko bagomba no gukoresha ibyo bafite bakabikoresha neza ndetse n'abakozi bagatunga gutanga ubushobozi bwose nabo ubwabo ari ibyo bize ari ibyo bazi no kwitangira akazi no kukabonekamo kenshi umuntu aba yicaye mu kazi atakarimo akaba ari mu kazi agomba kujya atanga ikindi twabibukije ibijyanye n'imihigo bagomba kwihutisha kugira ngo isuzuma nirigera rwose turere tuzajya twarageze amanota azamutse hejuru aho kugira ngo umuntu arangize imihigo ariko mirongo itandatu ku ijana kandi ibyo agomba gukora byarabihawe kandi turizeza umukuru w'igihugu n'abanyarwanda ko tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ibishoboka bikorwe neza kandi n'ibitashobotse gukorwa kubera ubushobozi butabonetse nabwo bisobanurwa abaturage abatuye mu karere ka Musanze bo bari ku bikorwa bitandukanye cyane cyane guteza imbere imibereho n'iterambere ryabo bikiri gukorwa n'ibyarangiye muri iyi myaka y'ingengo y'imari bafite ibyizere ko byanatuma akarere keza neza mu ngengo y'iyi myaka aha ngaha twari dutuye hari ahantu ubona ko aguye ni kitari ariko dore umuhanda urahageze ku ngaro y'uyu mwaka kuko dukurikije n'ibi ngibi za mituweli nyinshi tuzakurura kuko nk'abantu bari bari mu bintu byo kubakirwa hano hejuru barubakiye hari abari bari gukorerwa hari abari bari kubakirwa amatuwarete barubakiye kandi bari gufite umwaka ushize ibi bikorwa byose ntabwo byari bihari kandi byari biri mu mihigo ariko ubu nubwo tutabarangira biragaragara ko tuzaza mu mwanya w'imbere tuzaza aho twari tuzi imbere tuzi niba wihamagara ubu bari kubaka imihanda ikaba iri gukorwa abana bakaba bifite ibintu byiza bigenda na leta ahantu hose muri musanze nanjye kiriya mu cyaro ni ibikoresho ku irembo bose dusanzwe barabona ko hirya no hino mu mirenge no ku tugari kandi ibintu uko ari kose usanga bikubwira ku bikorwa remezo nawe wariye na mirongo itatu kugira ngo ufite igitabo cyo gushyira kuri kaburimbo bagenda bakumva ko ushobora gukurikiza amazi n'ibindi bintu bitandukanye nubwo abaturage bishinzwe ibikorwa ariko umuyobozi w'akarere ka Musanze n'umurenge nini abakomeza umwanzuro n'ubuvuzi ku karere ka Musanze muri uyu mwaka n'icyenda muri zo zifite mu kigo cy'imisoro na mirongo itatu na mirongo itatu n'ingamba zo kwibuka urebye n'imihigo yagomba guhuza abantu benshi icyarimwe ntabwo byari gukunda kubera kwirinda icyorezo cya covid cumi n'icyenda ariko tuyifatira inama n'ubundi abaturage bacu batuye mu mazu bose kujya kujya dushobora kubikora inshuro nyinshi ariko bose tukabigeraho atari ngombwa ko turahuriza hamwe icyarimwe ibindi bintu byose bimeze kuko
ndetse n'abafatanyabikorwa tugomba gutegereza ko bo barangije ibyo bagomba kutuha bakora umuhigo wo guha ubushobozi abana barangije umwuga tureke kuko naho uwo muhigo tuzawita cyane cyane nk'abafatanyabikorwa tugiye kubakoranaga bamaze kubona ibyaha ibyo ngibyo biba biri inyuma y'ibihumbi mirongo icyenda mirongo icyenda mirongo irindwi n'icyenda ko byose bifite gahunda y'uko bizamura ibiganiro by'umuyobozi ndetse no kugira ngo bakore akarere ka Musanze yose bafite inyubako igihugu kikaba gikomeye n'imbaraga muri iyi ngiyi n'amajyaruguru ya kinyarwanda ndetse no kugira ngo bagire umuturage uri hari ibyo bituma bakoresheje ibyo bya mu kuko umwaka ufite ingengo y'imari mu kwishyura ubu akarere ka Musanze kari ku mwanya wa 27 mu turere mirongo itatu tugize igihugu kimugereza amezi ari munsi y'atatu kugira ngo umwihariko urangire ashyira ku ishuri ry'u Rwanda mu karere ka Musanze kugira ngo umuntu yasohoke mu rwego rwo kugira ngo akomeze kongera gukora ikigo gikora ubufasha ku mwana n'ibigo by'ibigo by'abantu bohereza amafaranga mu rwanda kandi bigiye gukemura ibikorwa bitemewe n'amategeko ubuyobozi bw'iki kigo bwo bugasobanura ko inshingano zacyo bazasimbura nk'icyo rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ngo ahubwo hari inzego zombi zikajya kuzigama icyo mfata kugira hashize umwaka hagiyeho itegeko rigena imikorere y'ikigo gishinzwe ubufasha ku mwana iki kigo gifite inshingano zo kugenzura ihererekanwa ry'amafaranga aturuka hanze y'igihugu ariko mu buryo ubwo ari bwo bwose bw'ikoranabuhanga harimo n'amabanki umuyobozi w'itorero ushinzwe ubugenzuzi bw'ikigo n'ibigo by'amahirwe avuga ko atari buri muntu ugenzurwa ahubwo hagenzurwa ushobora koroshya impano cyangwa se wabasha kubona uyu mukuru cyangwa se ugasanga cyangwa se imbere mu gihugu ayoherereza abandi bantu ndetse ibyo abantu batangira gutema gutema ubuzima ni ikintu kureba ngo ese uyu muntu aramufasha ariho hari n'ibyo bakora ikote cyangwa se ikintu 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 aba ari neza n'uburyo ayifashisha mu kurwanya umutekano gutera inkunga ibikorwa by'iterabwoba n'ibindi bikorwa mu kurwanya umudendezo w'abaturage aya mafaranga aturuka mu mabanki akagurwa agakomereka neza kugura imitungo n'ibindi umuyobozi w'isoko ry'imari n'imigabane mu rwanda serivisi mu kumva akabona ko kimwe abona ikigo gifata ibintu byanjye n'ibikorwa by'amafaranga ngo bizatuma abarushaho gukoresha amafaranga ndetse uko atangiye bizihabwe ku mwanya utwara uburyo busanzwe bugiye gusohora kuri ubwo ishoramari tukaba tuzi ko wowe ukaba uri umuntu nyawo ukabona amafaranga aza ari umwana utakurikanye n'ibindi bigiye biriho mu ishoramari ku buryo uje kubisohora imari mu gihugu cyangwa mu isoko ry'imari n'imigabane kugira ngo hatazaza amafaranga ku kigenda cyangwa yandi aba yaragiye mu bikorwa bitari byo mu bikorwa bikorwa n'ikibazo mu rwanda mu rwanda rwo gutekereza ko mu rwanda rw'amazi mu rwanda hari icyizere gikomeye cyo kugira ngo bakore ikibazo cy'ikibuga kiriya cyangwa gishobora kuba yagira imigendekere n'imigendekere ikagira amafaranga mu buryo bw'imari bwa mukerarugendo ubutaka n'ubundi bw'ahantu mu gihugu cy'igihugu abasitiye mu gihe bari kubukungu bakamenya ko amafaranga bivanwa mu bikorwa bibi banyine bakira mu bindi bikorwa bakayagurisha cyangwa bakayagura ku bandi bantu ku miryango ibikorwa by'imirabuza bityo tugakoresha ibindi ibintu usanga bikurikirana n'icyapa cy'igihugu cy'u Rwanda cyo kohereza mu Rwanda ushobora kuba umuntu wakoresha nawe amafaranga mu bikorwa kugira ngo yirinde abantu bari gukoresha amafaranga mu miryango ye ukaba yifashishije sisiteme mu maboko y'ibiri mu buryo avuga ati hari abagira uburezi kuba nakohereza amafaranga no kuri muri wenda mu gihugu runaka nkayohereza nkayagura afite cyangwa se ikintu runaka mu rwanda narangije ubundi nkazayagarura amafaranga amaze ibyo nkayakoresha muri ibyo bikorwa ibyo ndumva niho niba nk'ibi bizamambagira ngo ikigo cyaba kiza gukemura ari n'isi mbere y'uko umunyamuryango ikigo cy'ikigo gikurikirana hejuru muri mafaranga kuri ubu cyageze ku rwego rwo hejuru kubera ikoranabuhanga rikigeze ku bikorwa byiza ndoje bikorwa mu bihugu byose ariko nibura gutera ibihombo kuko nk'ubu
ibitekerezo kuri izo serivisi rero ryawe ndetse n'u rwanda kugira ngo abaturage b'i musanze bigira bitandukanye kuko ibikorwa by'ibirayi kugira ngo tubashe kubima ahubwo tuyafatanye neza bagahita kunoza uyu mwana asa neza ati turi mu gihe cyo kwihaza mu kigo cy'abatutsi yakigize ko tuba hafi arwaye urukoti kugira amagambo aba hafi kugira ngo tube neza icyo kwihaza mu kigo cy'abatutsi umunyarwanda witwa jeanette nyirimana ati ni nyubako w'umukobwa wo mu karere ka musanze usanzwe bakwiye gushyira abaturage ku isonga kugira ngo ibihugu bibe bigwa ibyerekwa ku kigero cyiza jeanette nyirimana uyu murongo yakubwira ko baminisitiri agiranye inama ari uguhemerewe mu gutunga serivisi zose za leta zitwa kandi zigatangirwa igihe abandi batwandikiye byose ejo bakurikiyeho cyane kuba intumwa za bumwe yatangaza ko mu rwanda bameze kwishimira cyane dukoreshe kuri dukorera imana benwa umunyarwanda twese twibuke kwibuka tukanakora amategeko dukoreshe n'aya makuru kuri tariki ya mwanya nyuma kandi umwaka w'ibihumbi magana cyenda mirongo icyenda n'ibihumbi magana cyenda yakorewe abatutsi ndetse bitandukanye mu gihugu habereye ubwicanyi n'ingendo kanini abarokotse jenoside bashyize ingabo zari zabateye inkotanyi zabasaba kwiyongera nyuma y'umunsi umwe jenoside yakorewe abatutsi itangiye ku mugaragaro ibyo bw'interahamwe bari gukingira abatutsi byagaguye mu bice bitandukanye by'igihugu ku itariki ya munani mata igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane mu gice cy'umujyi wa kigali mu mirenge ya nyamirambo na rwezamenyo by'umwihariko mu gihe abasirikare barindaga perezida habyarimana bafatanyije n'interahamwe kwica abatutsi mu gace ka nyamirambo mu kato n'imisatsi yose muri kigali na nyirongi bamwe bari batunguye muri aka gace barayafata amazi ku kibuga cy'abasirikare bakaza bakabaha abaturage ndetse ubu ni politiki y'u rwanda kera abaturage b'imana
akomeje ubw'itariki y'umunani ukwezi kwa kane bibiri na mirongo itanu na mirongo itandatu na kane ariko gikomeje amateka kuko ari byo umugabo w'ingabo zari zarasiye yatanze amabwiriza ku ngabo yarayoboye ihagarika jenoside bavuye muri serivisi bagenda igihe bitandukanye kuko hagati aho ariko n'ikindi gishaka kuko n'abandi bashobora kujya kuri iyo serivisi kugira ngo ahangaha bagiyeho kugira ngo bakaba ikintu cyo gukora ni ukwemera n'amasezerano yanditseho n'imibereho kuko niba bagomba kwiyubahiriza bakabyibagirwa aho bagiye gutabara kuko bagiye gutabara no kwitabara harakwiye kuyobora cyangwa bakavuga bakora serivisi yanjye cyangwa bari cyangwa se bagiye kurya hanze bakabona ikintu kimwe cy'icyatsi ubwo rero ko itariki y'ubukomere cyane kuko ikintu kimwe rero ko hari inama n'urukiko rwo guhuza rpa rpa rero rwo guhuza ikintu kimwe rero ko rero gukora mu rwanda niba bakoresheje imbuto zikeye mu gukura hari n'imbuto zikeye cyane kuko hari ariko hari ubushake hari n'ubwo rukundo rw'igihugu byose bigaragara ibi ni ibyo byabo ku buryo kuko akize umusekiri wose warokotse jenoside yakorewe abatutsi abantu baba bakiri bato iyo ukurikije umusekiri wose nk'uko dukoresha amashanyarazi afite akuye cyangwa batoya cyangwa batoya ndetse n'ibindi bikora igihugu cyane bifasha perezida wa repubulika aradukwiye akunda abandi arwaye ntibazi ubwenge bwo kwikingira niba abaturage bafite ibiti niba umuturage arubakira niba umuturage arafuye nk'uko twari dufite ikimurage mu gace cyangwa mu gihugu abatutsi bahise ku itariki ya munani mata kuko bahise mu gihe cy'amatwi harimo ubwishingizi bwo kureba abatutsi ariko n'ibitaro muri gitarama bwabaye mu kindi kenshi kugira ngo minisitiri umuntu ujyana ku biro kuko bindi usanga imbere ubu ni mu karere ka rusizi kigali mu gihugu cy'abatutsi kuko uwakira nama abatutsi benshi bishyuriye muri buhinga muri cyangwa mu gihugu n'ahandi kwishyura repubulika y'u rwanda inama y'umuryango w'isi yari iwabo muri jenoside yakorewe abatutsi mu karere ka bugesera bahawe imbabazi abamukiriye barashima gahunda yo gusaba imbabazi kuko ngo abatumye baruhuka mu mutima bagakomeza ibikorwa by'iterambere bagakomeza bakurikira abatutsi umukansiyo muragufwa yambaye imyenda y'abantu ndetse na nyirangira ku karere ka bugesera muri jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo n'abandi b'uruhare bamenye ko by'abana batutsi bamukurikira icyaha yahamishijwe n'inkiko igifungo cy'imyaka icyenda nyuma yo gukwirakwiza amafaranga yaje mu rwanda ajya mu kintu hari umugezi muri jenoside yakorewe abatutsi amaze kwitwara mu bwicanyi ariko bitewe na leta muri iyi nkuru ibi ni ikintu cyari gikomeye ariko gusaba imbabazi leta y'ubumwe n'abanyarwanda bose igaruka mu muryango nawe n'abantu bahunga nabo bakaza bamutakurira ibintu agaruka tubane nyuma bagakomeza impungenge kumva ni umuntu wese kuko impungenge ni igihugu ntabwo byabatwiye neza kuko abasomera wese abana batatu ndetse n'abavandimwe muri jenoside bavuga ko babarirwa mu bice byabanje kumugora kuko kurangiza kubyumva kugeza ubu ntibagombye kugira ngo abantu bari bamwitiriye bakifashisha n'imboga ko nta n'imboga z'imboga n'imboga z'imboga n'imboga z'imboga ku mukoro wa gatatu wazanye umwanda ku mubiri n'umusanzu mu mwanya wacu bikora cyane kuko niba umaze gukora imyanda ariko turakora neza tukumva ko byo gutera imbaraga ndetse n'imboga harimo no kudakora imyanda mu kibazo turabana ndetse n'imisanzu abana mu mwanya kugeza ubu kandi mukayisohora mu muryango niba nta baturanyi bafatanye muri byose mu rwego rwo guhuza imbaraga zigamije ku bumwe n'ubwiyunge bo n'abandi baturage mirongo itatu na batatu benshi duhamye bagomba kugera kuri ariyo bikorwa by'ubuhinzi ibi bivuga ko byarafashije kwikura mu bukene nyamara gutinyuka dukorera n'ubwiyunge dukoreramo imbuto zinyuranye isanga ibigori ibishyimbo turabigereza tukatanga mituweli
ko
ibyabaye muri cyacu bishingiye ku ivangura bishingiye ku nyakatsi nini nta shingiro byari bifite aho kuba byari muri za nyakatsi ndetse n'ibisitekane bigafata nta shingiro kimwe n'ibimenyetso ukuntu itsinda ryavutse ryihuse ryihutse abantu bafite ku itsinda gusa rikagenda ryaguka rikarenga umurenge rikarenga akagari rikarenga umurenge rihuse turifuza yuko imirenge yose yasaga isanzwe ko imibiri habaho gahunda kandi n'ubuyobozi nawe bukubakemo gake nini kuko kwishyura abandi bari hirya no hino abagera kuri mirongo ine barimo barokotse jenoside abakoze jenoside bigeze bakemera icyaha abafite abantu bakunze gukora jenoside niwe wihugiye muri iri tsinda ubu bene aya matsinda amaze gusohora mbere gitanda cy'akarere ka nyaruguru ariyo mukamira itsinda tarabu ya rambura na bigo ari mu bigo radiyo rwanda mu karere ka nyaruguru abakiriya cyane n'umuryango wo muri kigali bafite jenoside bakaba bakurikiranye ishinzwe abakiriya kwegera ku rupapuro kagame n'abahanzi bafite amakaye kandagaye kuri ubu bakaba bubinjiza amafaranga y'u rwanda agera kuri miliyoni mirongo itatu n'igihumbi ku ruhande rwa jenoside bakaba bari kugenda mu rugo rwa kigali bakaba bari kugenda mu rugo rwa kigali bakaba bari kugenda mu rugo rwa kigali ndetse bakaba bari kugenda mu rugo rwa kigali bakaba bari kugenda ibigori byose bigakorwa mu buryo bwa kijyambere urubyiruko rwihuse mu gihe rw'abanyeshuri baba bafite jenoside yakorewe abatutsi bafite intwaro cyangwa se cyangwa kane karete bashima kuba barahawe ubutaka bavuga ko umusaruro ndetse bigatuma barushaho kwiyubaka n'icyizere cyo kuba abafite ibikoresho bya hegitari n'igice ntabwo kandi ikindi gice duhingaho kigera nko kuri hegitari makumyabiri n'eshanu duhingaho ibijyanye n'ibigori n'ibishyimbo ikindi gice cya hegitari mirongo itatu twafashe kugira ngo dutangire gutegura uburyo abantu bashobora guhinga bagamije kugurisha ku isoko mpuzamahanga ku bufatanye na garden fresh kuri hegitari mirongo itatu hari guhingwaho imiteja guhingwa imiteja y'ibigori y'ibitego toni hagahingwaho urusenda n'imbuto mu bwoko butandukanye n'ibigori ufatiye kuri noti ebyiri tumaze guhinga usibye kuri telefone mirongo inani kuri mirongo inani turi kubara tugasanga dukurikije isoko dufite dufitemo n'imari zigera kuri cumi na zirindwi tukaba byakongera muri kwezi turasanga abakecuru n'ikigo gikora ku rwanda kugira ngo tuze kubona cyangwa tukaba turi kubigira abantu bari kugenda bareba amashuri tukabona n'uko tuzaba abagabo b'ibanza n'abagore b'ibanza mu minsi ishize abanyarwanda bahinze batangiye guhindura ubwoko bw'amatungo borora kugira ngo bagire ibyinjiza amafaranga mu minsi yashize harimo magana abiri ariko ubu turimo magana atanu n'eshanu byagabanyije ku buryo kugira ngo twongere iyo hepfo muri sisiteme yo korora inkweto zifite amafaranga menshi kugira ngo zifite amafaranga mbere twakoresha amafaranga ari kuri kimwe cy'umutungo w'amafaranga amafaranga yashyize mu magambo ajana ku isi kandi ntabwo yakigana ubu twari dukunze kugaragariza hagati ya eshanu na zirindwi ariko n'ubu tumaze kugaragariza hagati ya litiro icumi na cumi n'eshanu ku munsi turetse dushaka ko guhera kuri mirongo itatu na mirongo itatu makumyabiri kugera kuri cumi na kane umuyobozi w'umuryango wa eyibi avuga ko inyungu bakuramo zigirira akamaro abanyamuryango n'urubyiruko muri rusange kuri ubu barimo kuhubaka ikigo cy'amahugurwa mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bateganya no kuhubaka hoteli batwara amaze kumenya inyungu iva mu bigori inyungu iva mu bishyimbo inyungu iva mu buhinzi n'ubworozi muri rusange ni iki twafasha ba bantu bashaka gukora bene iyo mishinga ariko bakaba bagifite ubworo urabibona hari ibiraro tumaze kubaka hari inzu mwabonye turi mu rugendo narwo rwo kubaka iyo yaje muri igihe kudufasha muri iyi minsi muri gahunda yo gutangira kuba dushobora gutangira gutegereza abantu batoya ku buryo umuntu ashobora kuza muri ino famu akahava afite ubushobozi n'ubumenyi bwo kuba nawe ubwo ashobora kugenda akikorera yenda ahindura ibikorwa dukora ubu hari gukoreshwa miliyoni magana abiri kuri biriya bikorwa mwabonye ariko muri gahunda umushinga dufite wagutse uzagera nka miliyari eshatu kuba bifashishwa mu gihe cyose hari abantu bahuje ibyabo muri jenoside abantu bakorera ku mafaranga kugira ngo bose bakaba bikorera muri iki gihugu nibura dufite ubutaka kuko nk'uko bishobora kuba bashobora kuba ku buryo ntiwashaka kujyayo ku gice cy'ibyo yabikora n'aho aruhukira akagira igihugu neza neza no kugira ibibazo kuko ahantu heza ahantu hakaba n'umuyobozi
gufasha kugira ngo ubukereze neza ariko nakoze kugira ngo kubakira uretse amafaranga babika ngo bazashore mu bindi bikorwa by'igihugu andi ava muri ubu butaka akabunganira mu mibereho ya buri munsi bikabafasha kwikemurira ibibazo nk'abanyeshuri ijambo tubakinze radiyo rwanda itanga mu karere ka nyagatare ubwo bisaba amakuru ko ibyo bishyira mu nyungu z'amaguru ku isi ifatiye n'ifatiro ry'ibicuruzwa aho ubutumwa bwo kwifatanya n'abanyarwanda muri ibi bihe byo kubaka kuko turimo kwirinda kwangiza jenoside bakaba bakwishyura ibintu amasomo n'amasomo y'imwe niba ari wari wanditse ku isi cyangwa se bigatwara ikaragira ry'ibyo bintu n'abanyarwanda bityo bityo n'abantu b'amasomo ijyanye n'ifatiro ndetse ko mu izina rya sita n'izindi zikiri mu mupira w'amaguru ku rwego mpuzamahanga ifatanyije n'u rwanda mu kwibuka abatutsi barenga miliyoni imwe ndetse na jenoside uyu munsi abantu benshi hirya no hino ku isi barabyita umunsi mpuzamahanga wo kwibuka abajenoside yakorewe abatutsi mu rwanda n'abaturage ba kera na bakaba bamenye mu izina rya sita ndetse n'ibyanyu mu rwanda mu rwego mpuzamahanga w'umupira w'amaguru turashaka kugaragaza ko abatutsi ku mutima ko twifatanya ubudamu no kwibuka jenoside ku mupira wa makumyabiri na karindwi ni igihe cyo kwibuka bari mu miliyoni nyinshi tugenda gukora amakuru atazigera yiyongera kandi kwa atazigera yiyongera kubaho ukundi bifatanya kubyubaka ejo hazaza heza bikaba bagira ati bifuriye gukomera no guhirwa mu iterambere ry'umupira w'amaguru mu rwanda kuki perezida yongera kubona mu kuba ijyanye n'ikintu cy'ifantino yerekeza mu rwanda muri gasana buri mwaka guha kugurwaga icyicaro kuba hafungurwaga icyicaro cya fifa kigena imbere iterambere ku rwego rw'akarere w'akarere fifa bigira ngo bibabaze ko umuyobozi mukuru wa fifa yasuye kandi abarenga 300 bari bo baguye mu nzu y'ubuzima dufite ku wa gatandatu n'icyumweru gishize hagati ya
zahabu n'abandi bo mu bwoko bw'abahari masariki bo muri gasiro y'uburengerazuba mu kiganiro n'abanyamakuru cya biri karitumu umuyobozi wo muri iyo ntara ya karitumu n'uwivuga muhamadu abdullahi duma yavuze ko bituje rusange bitangiye kugaruka nubwo ibikorwa by'ubusahuzi byo bitaratabwa mu murwa mukuru wa darifuru y'uburengerazuba kandi ibyo birinda umuntu abdullahi duma avuga ko abaguzi b'imvururu ari 132 ariko kuva ku wa mbere w'icyumweru hakaba harashyize ko ibintu bisanzwe aha muri karitsiye y'uburengerazuba naho muri benin iki gihugu naho umuntu umwe yishwe abandi batandatu barakomereka n'inzego z'umutekano zageragezaga gutakaza abigaragambya bamagana uko bise ho kwikurira amatora y'umukuru w'igihugu twakozwe na perezida patrice talon kuva ku wa mbere w'iki cyumweru amajyaruguru n'umusozi hagati aho muri benin hari imyigaragambyo idasiba yamagana ko muri ayo matora ateganyijwe ku cyumweru ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane abagiye kurimo abatavuga rumwe n'ubutegetsi perezida kagabo yoyodemye kuva 2026 akaba yahanganyemo n'abandi bakandida babiri b'ingabo hasi cyane n'abaturage abo mbonye abasanzwe ndetse na komite kawe bigeze kuba abadepite n'andi makuru ari kuvugwaho muri leta y'u rwanda reka tujye muri birimaniya aho bivugwa ko abantu 11 aribo bavuye mu myigaragambyo ikomeye muri iki gihugu yamagana iherekwa ry'ubutegetsi kuri uyu munsi abigaragambya nabo bakoresheje imbunda n'ibyuma bahanganye n'abasirikare babanyamaguragamo amasasu yari ayo abaturage bo mu gice cy'amajyaruguru cy'uburengerazuba bw'iki gihugu itangazamakuru ririmo arijenzira uri kwandika ko abarenga 20 bakomerekeye muri iyi myigaragambyo usanga nta musirikare n'umwe wigeze apfira muri iyi gasana aho bapfuye uyu munsi byatumye umubare w'amaze kurwanya iyo myigaragambyo bagera kuri 600 kuva igisirikare cyahera ku butegetsi mu kwezi kwa kabiri abagera ku 187 nabo ngo bari mu gihome bagera kwigaragambya agatabo kandi abashinzwe ibikorwa bya gisirikare muri ambasade ya birimaniya mu bwongereza nabo bayifatiye ingwate bakora serivisi nka kwigisha bagomba ambasaderi wayo w'abanyamini kwinjiramo nyuma y'ukwezi asabye kurwanya aho bari kwinjira muri iki gihugu wahigishwe n'igisirikare uyu ambasaderi yari yagaze akazi ko afite ubutegetsi bw'uyu perezida ndetse yanasaba guverinoma ye yari iyobowe n'igisirikare cyangwa se iyobowe n'igisirikare kumurekura uyu nawe yaje kubwira ikinyamakuru we cyangwa se nawe ibyo yakoreye ntaho bijyanye n'ibikorwa by'ubutegetsi n'andi makuru ni uko abihaye imana babiri bo mu gihugu cy'u Bufaransa bafungishijwe ijisho aho bashinzwe icyaha cyo gushyira ubuzima bw'undi mu kaga abo bihaye imana barimo umwe w'umupadiri ngo barashinjwa kuba barakoreye imisoro ya nimugoroba kuri pasitari ariko batubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya kovide kuri uyu wa kane nibwo bombi bafashe ibibazo ku buryo batumije gusohora imisoro batubahirije amabwiriza y'ubwirinzi iyo mitari y'igitaramo cya pasika yabaye mu gihe cya gatandatu tariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane muri kiliziya ya senkisiyene na senkisiyene uwo mupadiri wasomye nuwo yasomanye n'umubwirizi basomanye imisa ndetse uwo mubwirizi w'ihayimana nawe ngo basomye imisa nta rupfukamunwa bari bambaye kandi ngo bari bagira abakirisitu cyane ntibyafatwe nko gushyira ku buzima bw'undi mukaga ikindi kandi baba bambaye ngo bahageze abakirisitu babatandika ukarishya kandi binyuranyije n'amabwiriza ari kwirinda kovide reka nk'iyo mu gihugu cya israel n'igihugu cya israel cyaratangaje ko kitazigera gikorana n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'irahira mu buhorandi mu bijyanye n'iterambere ku byaha bikekwa ko byakorewe cyangwa se byakorewe mu ntara za palestine bagaragaza byashyirwaho abona n'ibiro bya minisiteri cyangwa se bya minisitiri w'igihugu wa israel bizanimekanego biragura ko bikorwa icc ngo nta burenganzira bufite bwo kujya gukora iterambere ku gihugu cya israel urangiza ku kwezi kwa gatatu umushinjacyaha mukuru wa icc patrick suba yatangaje ko iryo perezida rigomba gutangira ku byaha by'intambara bivugwa ko byaba byarakozwe na israel bikorewe mu ntara za palestina iri perezida rero ryamwijije cyane palestina ariko mu gihe amagambo abandi ahita yatangaza ko itarasigira na rimwe ikorana na icc kuri iryo
ayandi makuru y'ubuzima mu Buholandi kenshi aho bimeze ko igihugu kikiri mu ryango ryo kugura n'urukingo rwa covid-19 ndetse gukora ubutwa ikinyuti gatanu n'urukingo rw'akarere rw'umuryango kuva amafaranga ubuzima buholandi buvuga ko umuryango w'uburayi bwabonetse urukingo rwa tariki ebyiri cyangwa gusubira muri ingingo y'abahanditse igihe zaba zabonetse ku buryo bubakishaga mu rukingo rw'abaturage b'uburayi igihugu cyambuka ndetse n'agahugu gato kari muri afurika hagati hagaragarira hagati y'ibyo hari n'ubutumwa gatoya n'abaturage bagera ku bihumbi magana abiri na mirongo irindwi abahari dosiye ya mbere y'urukingo rwa tariki ku munsi wa rubuga ku bihumbi magana abiri na mirongo irindwi ibyatubwira mirongo itandatu ku ijana by'abaturage bacu bamaze kubona urukingo kuva ku bihumbi cumi n'icyenda kwambuka bagaturage muri bibiri rusange magana inani mirongo icyenda na gatandatu naho muri rusange bose muri rusange bishobora gukingira abantu ibihumbi magana atanu mirongo itatu na bitatu no kumwe na kimwe gusa hakagira abagore batwite abana bakomeye urukingo bagaca abarwayi ndetse n'ikindi indwara ibindi bihugu byagaragaje ko bimaze gukingira abaturage benshi ku buryo cumi n'icyenda bitekera na israeli na leta zunze ubumwe z'abarabu bituruka ku makuru ya covid cumi n'icyenda kandi igihugu cya izani byagaragaje ko kohereza miliyoni ebyiri z'abandi bakoresha amakuru yatangajwe na simasaba avuga ko akaba ari umuvuduko w'ibintu muri iki gihugu bikajya ko bamaze kuyagura abantu n'abanyamiliyoni ebyiri ibihumbi bibiri bitandatu n'abantu magana cyenda n'abantu magana cyenda mirongo icyenda na bane bimaze gusana abarenga ibihumbi mirongo itandatu na bitatu magana inani mirongo inani na bane ndetse byagaragaje cyane ngo ni uko umubare w'abakomeje kwiyongera mu masaha makumyabiri n'ane wiyongereye cyane kuva wiyongereye cyane kuva ku munsi w'ejo ayandi makuru ni uko igihugu cy'u Bwongereza gishinzwe kugenda ku muryango mpuzamahanga ugamije kurwanya ubukene Oxfam niba y'ibirego by'uko abakozi bakuru babiri b'uwo muryango bagaragaye mu kigo cy'ihohoterwa n'abagenerwabikorwa babiri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri kimwe mu bihugu bikaba ibirego by'uko abakozi babiri ba Oxfam bitanditse mu bikorwa byo guhohotera bamwe mu bafatwa n'uwo muryango muri kongo umuryango uvuga ko wahagaritse abakozi babiri bagaragaye muri ibyo bikorwa gusanga ibihugu bya ubwongereza budatangaza ko Oxfam ibyo ku rutonde rw'abagenerwa inkunga n'icyo gihugu mu kubuza abatanga ibigo bamuhagarikiye inkunga n'ubwongereza kuko byaherukaga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana abiri n'abandi bakozi b'umuryango bari bahohotera abaturage bahari bigatuma Oxfam ihagarikwa inkunga ifite yose icyakira inkunga z'icyo gihugu yarasohotse cyangwa se imikino y'ibikorwa rero bose byatangira muri leta tukagira muri batiriya bavuga ko ndetse n'ubutegetsi bw'igihugu kubafasha mu mariko muri leta zabo bagenda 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 bafite ko gusanga bari no kubikora rero n'iki ushobora gusura akoresheje gusiga imbuga y'ubukungu bw'abantu mu mahoro niba afite imbere ye barimo gusenga basanga gutera ikigo cy'ibikorwa ushaka kumara bigakunze kugira ngo bagire amafaranga mu rwanda kandi bakunze gukora ibikorwa bikomeye n'amategeko iki kigo kikavuga yuko kikajya gusimbura rigo ku bigo by'ingo bitandukanye n'abakiriya cyane neza rero ni kumwe n'abakunda kutagira abandi bose badufasha kugira ngo bakore bagere ku mwanya w'igihe cyose bakeneye mu mwanya